neza abakurikiranye barakira umwana abakurikiranye channel ya Nicole na Nikita ndabizi mwarimu dukumbuye ntabwo twerukaga gukora ikiganiro twari tumaze iminsi tubaha amakomedi nabwo biri gake kuko nari maze iminsi akazi karamperanye ntabona umwanya none Nicole uyu munsi Nicole uyu munsi mbivuge niko badusuhuza abadukurikiye urasuhuze cyane abakunzi ba Nicole na Nikita ndabizi murahari muri benshi njya nkunda kubona abantu banyandikira kuri WhatsApp abanyishyira comment kuri YouTube muradukurikirana cyane benshi bajya batwara icyo bavuga ati turabakurikirana cyane turabakunda njya mbibona kandi ni ukuri nkabikunda ndetse nabo nkabibabwira ndetse nabo bakabikunda abana nshimishwa n'urukundo mutugaragariza urukundo mutwereka uburyo mukunda ibintu byacu dukora ndetse n'uburyo mwakunzemo abana banjye ni ibintu byanshimishije cyane binkora ndetse no ku mutima rero Nicole uyu munsi ngo byagenze bite ngo utagiye kwiga uyu munsi yaryamiye ngo abyuka ngo ryarashe ariko abana bo muri bo hasi bakiri mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu baba biga rimwe nuko yiga kabiri buriya araza kuza kujya ikigoro ndavuze rero ubwo atagiye kwiga nanjye nkaba natinze kujya mu kazi reka dufate aka video tubasuhuze Nikita we yagiye ku ishuri ariko nubwo yagiye ku ishuri nawe ndumva wenda n'abamushyira kuri telefone wenda nubwo mutari bumurebe isura mukaza kuza kumwumva ijwi nawe akabasuhuza ndaza guhamagara tica mubwira mumpe kuri telefone tuvugane kandi ndatekereza yuko ibintu biraza kuza kugenda neza Nicole ku ishuri biri kugenda se kuva wasubirayo yes biri kugenda neza cyane yes ngo mbwira nk'amagambo nk'icumi y'icyongereza uzi kuyavuga mu cyongereza ukaba yazi no mu kinyarwanda teacher ni iki Money. Ni iki amafaranga children children ni ni ubwinshi bwa children ni abana ntabwo ari umwana aba ari mu bwinshi ni abana maze kuvuga nk'amagambo ngaya wahereye kuri teacher umwarimu ujya kuri money amafaranga ugeze kuri children abana ngo icyo ni icya gatatu ngaho twakomeje rice ni iki umuceri kandi urawukunda umuceri ukunda kuwurya bawurishije iki se ari izihe mboga ziriho harimo intoryi udutoryi dukaranze n'umuceri biraryoha twakomeje rice umuceri ngo dukomeze meat ntabwo ariko nange sitazivuze meat ni iki inyama meat ni inyama amagambo atanu yarangiye twagiye kujya gatandatu milk amata twakomeje porridge igikoma ajya karindwi twagiye kujya munani ujya munani ujya kuko ujya munani mango ni iki ironji twakomeje ujya cyenda ariko kuko ironji ntabwo ari orange ra ni orange ngo mango umwembe mango warubeshye ngo twakomeje orange ubwo sibyo ntacyo acumi shaka irindi niko ashaka irindi ritari iryo kuko iryo turaribuze chicken inyama y'inkoko naho inkoko ikitwa ngo iki hen wawu congratulations mukobwa cyanjye ndagukunda subizi ko mukunda se ndagukunda cyane rero utugaragarije yuko umaze iminsi uri kwiga kandi uri kubifata neza sibyo nizere ko ku ishuri uri kubana neza n'abandi bana sibyo ibintu bikagenda neza abarimu bari kukwitaho bakanagufata neza bari kukwitaho ni uko uyu munsi waryamiye ese ubundi byagenze bite icyo waryamiye
ngaho tuganirize rero niko tujya dukunda gukina komedi nkaguha ibintu ukabyiga ukabifata ese ni igiki kikugora iyo ugiye gukina komedi cyangwa iyo urimo uziga ni igiki kikugora ntacyo mama uri ingenzi kuri twewe ntacyo ndi ingenzi kuri mwebwe ndabizi ko ndi ingenzi kuri mwebwe kuko muri iyi si y'imana bajya kuvuga ngo akabura ntikaboneke ni mama w'umuntu nanjye ndakabura ntikaboneke kawe na Nikita sibyo ndakabura ntikaboneke kawe na Nikita sibyo rero ujya ukunda kumbwira ukambwira ngo ufite egisiperiyanse mu gukina komedi wanyiriyemeyeho ngaho mbwira egisiperiyanse ufite mu gukina komedi twakina komedi cyangwa ugiye kuba nk'iya komedi tutakinye ndi kuvuga ngo nzajya kwaka akazi k'ubuganga ngo njye mbaga kuko njye mbaga ibintu byo mu rugo ariko buriya niko wari ushobora gukina komedi uri kuvuga ngo ufite egisiperiyanse mu kubaga inkoko inka mu kubaga ihene cyangwa ukajya kuvuga ngo ufite egisiperiyanse mu kubyaza ibyo bintu bibyarira mu rugo by'amatungo ariko ibyo bintu bitandukanye n'abantu abantu bo barihariye si byo mama ni wowe nansengi mva na nshimewo nanyigishije kubaga bazi kubaga inkoko bakaba bazi kubaga urukwavu ibindi byo ntabwo nawe nabibona mwabibaze ibyo ngibyo rero ni amatungo abantu babaga yo kurya si byo ngo reka duhamagare Nikita si byo ubundi nawe asuhuza abadukurikiye si byo noneho niturangiza kumuvugisha si byo ndagutuburira ariko oya ntongere kuntuburira niko ngo ufite egisiperiyanse mu guhata ibirayi iyo umuntu agiye kwaka akazi alo mwaramutse mbaga mfite akanya gatoya ngo mpume Nikita kuri telefone hari ako videwo twari turi gukora kandi ndagira ngo asuhuze abadukurikiye ni ukuri telefone kubera ko tutabashije kugakora turi kumwe nawe genda umpume kuri telefone tuvugane nta kibazo Nikita shushu bite amakuru none se wanyweye igikoma ku ishuri wakinywesheje iki umukati none Nikita none icara neza ariko narindagira ngo usuhuze abadukurikiye turi gukora videwo Niki nyine turi gukora videwo ngaho bwira abantu badukurikiye ko ubakunda cyane ngo babwire ngo ndabakunda cyane ngo uvuga cyane ivuga cyane ndabakunda cyane urabakunda cyane nizere yuko uyu munsi uraza ukambwira ibyo wize ku ishuri si byo ntabwo ndi kukumva ikaramu yawe yanze kwandika ndaje nkuzanire indi wandikishe si byo ndaje nyihe umuntu ayikuzanire si byo ngaho rero makabizo Niki ngaho makabizo ni ku cucu ndagukunda cyane bicara neza ariko Niki ndagukunda cyane
Amasomo meza. Sawa ngaho bye. Ngoma kabizo na none. Mwe. Ngaho bye suhuze teacher. Abari badukurikiye rero muri kumva ko Nikita turavuganye kuri telefone niko rero muri kumureba n'umunyakavuyo nitesha mutwe aba yansteresheje abana ntaga ntaga kabana kabura umwana umushyira hariya ntahaga haguma umwana ukamushyira hariya ntahaguma nyine abana bashaka guhora baca rengingo umuntu ariko murabona ko abana bameze neza Nikita ari ku ishuri ikaramu yanze kwandika ndaje mwereza indi karamu naho utaha ciao ciao turabakunda cyane.